Aha kuri interineti muhabona gute? Ni gute umukobwa mwiza nk'uyu nguyu atinyuka agashyiraho ifoto kuri interineti imeze gutya? Ntabwo numva ukuntu interineti muyifata. Burya ukuntu wakwambara hano mu nzira ni nako uba ukwiye kwambara hano kuri interineti, kuko hano ni isi, ni isi mu yindi. Ahangaha tuba ni isi igaragara, ariko hano kuri interineti naho ni ku isi, isi y'ikoranabuhanga, virtual world. Iyo umuntu azi ngo afite ikintu cyiza, ngo ufite ibibero byiza, uba wumva ngo wabyerekana, ariko ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Narabibabwiye, umuco nyarwanda ntabwo byemewe, n'umuco gikirisitu ntabwo byemewe. Ibi ngibi ni ibikorwa by'urukozasoni. Ntabwo iyi mibiri ari iyacu ngo twigenge. Gusa mbona abantu benshi barayifashe nk'aho ari ibikoresho byabo bagomba gukoresha uko bishakiye, ariko ntabwo ariko bikwiriye. Umuremyi wanyu arababwira ati: